Uzi papa Cyusa, uzi ibyabaye ubwo mperuka Ni ukwihangana. Umva sha, twabuze umugabo w'iri. Uzi papa Cyusa, uzi ibyabaye ubwo mperuka kujya kwa Mukama? Ahubwo ze ko mperuka mbona ugiye utari, ariko ujya umbabaza bikambabaza. Ariko sinari kugarukira aho ngaho. Ehe, byagenze? Ibintu yari yarankoreye ntago nari kuzabyihanganira. Gusigize ngo nari kuzabyemera. Sinabonye wagiye wariye karungu, reka mbona rwose ko bisa kose. Buriya navuye ahangaha nishimye, nagezeyo noneho mera nk'intare, intare y'ingore, niba ujya uyumva. Ese byagenze bite? Irega nashakaga iriya butike, nta n'ikindi nashakaga. Ntuzujya gushaka iriya butike hano, wabuze iki? Hano nabuze Ari byo iki? mujyanye. None dufite iriya butike, nagura inkweto, nagura amavuta, twajya duhaha, twajya tubikura muri butike. Urumva tutaba tubaye abakire? Reka nkubwire, uhembwa angahe ku kwezi? Ntayo. Mpembwa angahe se? Sinzi ayo uhembwa. Bisobanuye ko utazi umushahara w'umugabo wawe. Uhembwa angahe? Mama Cyusa, reka nkubwire, sibyo? Uriya muhirimbi ngo ni Mukama. Bakongegera. Sinumvise ngo uriya butike ngo ni n'umugabane nyirakuru yamuhaye nk'ishimwe nk'inkurarwobo nako. Reka ingegera. Ese Cyusa ko nari kumubona ahangaha yagiye? Oya, Cyusa nari mutumye, ariko chérie. Wamutumye he? Namutumye hariya ku busantere ngo ajye kunzanira mitiyu nari mukeneye. Eee, wari umutumye mitiyu? Gusa ariko sinzi impamvu ukunda kwibanda kuri Cyusa gusa. Cyusa aka kanya turi kumwe, chérie. Ariko nyine nanjye mba mphangayikiye umwana wacu. Ibyo ariko bite ko umaze iminsi nawe rwose, sibyo? Maze iminsi utanyitaho uko bikwiye. Ntekereza ko uyu ari wo munsi twaganira imishinga y'urugo rwacu, sibyo se? Eh, mushuti wanjye, noneho wakubitagamo abantu bigahita bimanuka neza fresh. Iryinyo ndaba ari iryinyo wanjye. Yarengeze. Ibintu byari munange noneho fresh, wumve ngo byari bimeze neza cyane. Ubu nicyo ndi kubarusha muri iyi minsi cyane, ubu umeze neza nawe. Uraryoshye sha. Umva. Kabisa kabisa. Sha nyine nanjye tu hari imeze neza tu nanjye. Wari umeze rwose neza. Bana. Ariko chérie, muri iyi minsi kubera Mukama ngiye guhinduka mbe umwana mwiza. Oya, sinzi impamvu, ahubwo reka nkubwire, ukunda kumbabaza igihe cyose, ugasanga ibintu byose bifata bwanjye ndacyo. Reka nkubwire. Ariko nyine papa Cyusa, ntabwo bizongera. Reka nkubwire, sibyo? Njye nuramuka witwaye neza umwaka wose, ukangaragaza ko wahinduye, wemerewe kuzagenda hanze y'igihugu ku kirwa cya Barbados tukamarayo ukwezi. Jesus! Yes. Tukajya he? Ndabikwemereye. Tukajya Ku he? kirwa cya Barbados tukamarayo ukwezi kose. Gusa yaba ari njyewe mama Ni Cyusa. wowe, igihe cyose uzabanyetse ko wahindutse. Ke, nta kibazo, ngiye kwitwara neza. Gusa ararya ari impenge Mukama, kubera ko ubu urugendo cyangwa se inzira nshyashya njye nawe twatangiye tuganisha mu rukiko igiye gushyirwaho akadomo. Nshaka kugenda ndebe koko niba bene Mukama barashwaye. Njye nta n'ikintu cyapfuye akura niba koko bene Mukama barashwaye. Ubu utatse kubikora, oya, utatse kubikora ugasanga nanjye nzaba. Okay, reka ngende ndebe koko niba barabishoje. Sawa. Amakuru se? Sha, amakuru ni hafi ya nayo. Ni hafi ya nayo se gute? Ntabwo uzi wa mukire Superboy? Mukire? Mukire w'inanga bita Superboy. Yabaye iki? Yabaye iki? Yapfuye. Rwagize ute? Yapfuye. Yego ko noneho Nyagatovu tubuze intwari neza neza, ngo yapfuye. Yapfuye. Mana we, noneho biragenda bite? Umva, sinzi, ari umugabo w'intwari. Umva, abantu bose yari icyitegererezo. Umva sha, twabuze umugabo w'intwari pe. Sha, birababaje pe, birababaje rwose. Sha, nanjye nababaye ubu ngubu. Superboy? Superboy wa mukire wese twemeraga inama. Yapfuye. Yapfuye. Mana we. Sha njye nababaye, ubu ngubu ndi kumva nacitse n'umugongo. Okay. 20,000,000, 15, 30,000,000. Ko narahombye, narahombye kabisa, ariko Wandebeye Chiko mwitaye. Chiko zashize mwana, ndabona hasigayemo. Okay, nta Ka sauce kibazo. tomate. Ima sauce tomate, nta kibazo. Ka sauce tomate, okay. Ubu iki kintu nakuye Zanzibar, urabona Zana hano wazatinda. sha, ari kubona se nta mafaranga mfite? Aha. Okay, none se iki ngiki nta nubwo wakirwa ukishyura? Ntiwirwe ukishyura, ahubwo wambabariye tukibukiranya sha bya bihe byashize. Kareka, mfite amafaranga kuri telefone, ahubwo kanze nyakoherereza. Amafaranga ntabwo nyashaka. Kubera iki? Ubu urumva, kuba nguhaye aka kantu kamwe ntabwo ari ukuvuga ko wenda mbuze iki n'iki ayo nakishyura, ahubwo nta kibazo. Oya, manzi ngirire sha, ubu oya, ntabwo Aya. ubizi pe. Reka nkwishyure. Nyishyure wapi, wapi? Reka nkwishyure ariko. Reka nkwishyure kuri telefone. Ase urakomeje mwana? Urakomeje? Reka mbibike. Ubwo ndaza. I miss. Muraho yemwe. Kumanga muri mu muryango. Yewe, mwihangane, ni ukwihangana. Twabyumvise rwose, ni ukwihangana gusa, tubuze umuntu. Hangane pe, hangane, ntabwo byagiye. Mama we shatse. Ihangane rwose, bibaho, bibaho. Ibi ni ibintu bibaho mu buzima. Ihangane, sibyo? Ihangane, bibaho, bibaho. Si koko wakwihangana? Ihangane rwose, ihangane chance. Wakihangana. Meze bite mwana? Meze neza? Ariko ndabona umeze neza, uryoshye. Sha meze neza, uri kuba cyiza wakire. Sha uri cyiza pe. Sha umva. Hanyuma se uyu nguyu we muziranye mute? Meze bite? Si ubundi wowe wumva yuko ibintu byose byo muri Nyagato ariwe wabyigaruriye? Gute ariko? Kubera iki? Kubera iki? Wumva ko ibintu byose ariwe Kubera iki wabyigaruriye? bitaba ibyanjye ariko? Kare ntabwo byabaho. Mfite amafaranga, iki ni icya mbere. Bite uganira n'uyu mupeti y'umuntu? Reka reka, ese noneho urupfu rwa Superboy nirwo Oya, buretse, buretse. rwerekeje ibi byose? Buretse, buretse, buretse.